Ruhamagariza akabanda ruti rugema indende. Zicuza akabunda mu bya rutanga, utambuka neza bigira uko umwungeri agashira agahinda, impungu ikimuka mu gisabo, yehe, imbeho igashira ku myugariro. Aho tubwiriza wazanye wa mutahira we. Arahari, arahari, ubivuga arahari. Marutse byayihaye ku rukara bitwara yibangukiye dawe uri mu ijuru ya rukungara, inkumbu y'urwirungu rw'amabere maremare, umusore w'aminyoye asa na Kirimanzira cyasemakamba, inkingi itaramushengura, inkumbu y'igitare gitebeje umukondo mu ibondo, umukobwa wayinyoye akazayigaramira. Umugore nyiraromba jankubana yabwiye umugabo batiga amakanzu yabihari uze ngo segure inkoko zanage, bucya mu gitondo wiyumvira ibinyamahembe. Mama none mu nka yewe nkunda amagaju, imfizi nkunda umusenyi. Umugore ntukarare umugabo nawe, mfizi ntukarare isumba nawe, mushumba ntukarare umuhondo. Umugabo uracuru yayihawe na ruheza mihigo, tubwirizo wazanye wangeriwe. Igituma abahungu bankunda nuko ndazi umutima ku myambi y'umuheto, mu gitondo nkawuzinduka. Inyamibwa yo mu nziza rutazirikana guhaha umuheto udashyika isuri, nawugize Imana y'abagabo ntawanjye ukoze kamuke. Muri aho mwa babyeyi. Ibi byuma by'abazungu niyo bidakora, burya ibyacu byarakoraga kuva na kera. Iyo twabaga dutaramye mwamfura mwe, nta kibazo twagiraga kandi ntabwo twari turabibona. Rero nanjye ngeze ahangaha kandi nibuka ko kera twaragiranaga, naje kandi ntari umushumba, noneho nka kera nk'uko byagendaga. Ubu ngubu ndi umwavoka w'inka, ni njyewe uziburanira n'impamo y'Imana. Hari akantu gato rero nagiraga ngo mbibutse. Iyi iwacu twaturutse murabona ko twazamutse imisozi myinshi, ariko na kera twarayizamukaga. Nibutse ko twaje kugera inaha ngaha baratubwiraga inka zacu zaronye, ariko buriya niko ziteye, zigira inda nini cyane kandi ntizimenya ibyazo n'ibitari ibyazo kuko byose birasa. Niba zaronye, njye nemeye kuba umwavoka wo kuziburanira, kandi ndabizi ko mushobora kuziha imbabazi, ntimwazizima. Mutazihaye imbabazi mwaba mutaranyoye amata. Ngaho nimuzibabarire mwamfura mwe. Kandi Cyangwa inka cyanjyana. Reka rero ubwo nsanze mukunda inka kandi mukaba muzihaye imbabazi ni ukuri, kandi twasanze mufite n'umukobwa mwiza. Njye nazindutse ndaperereza, nkomeza mperereza, ariko kimwe mu byanzindiye cy'ingenzi cyanzanye cy'ingenzi rwose bambwiye ni uko nasanze ngo ari umukobwa utuje kandi utunganye. Nasanze ari umukobwa ngo Imana yasize iramunogereza, maze amaribori yarengura intugu zombi imbavu, kandi buriya ngo ni nziza zirusha inka zo ku butaka. Mwa babyeyi mwe namwe mubirebe ngo afitanye isano n'imitavu, kandi niba mbeshya murebe mu mata mwe murabonamo amata rwose. N'impamo y'Imana ni mu muha amashyi. Munyemerere rwose, nubwo naba umuhanga ntabwo nakwigisha ifi koga, ntabwo nakwigisha uko inkuyo bayikoresha. Ngiyi nkuyo mubyeyi, dore data yampaye inka ngo nzibazane, nazizanye mu zindi, simbigisha uko muyikoresha, murabindusha mubyeyi. Rero mumpe ku mata nanjye nisubire mu rwuri. Murakoze mubyeyi. Amazina y'izo twabazaniye, babwira inyamibwa nabonye itagira intare, igitinyitizaniye impakanizi, izina ry'inkungu gishengerane, zibamo ari isezeramenyago yakebye imanzi batiza, ntirwiyamirira yuhira imbuga, inkuba zihindura abanyabihogo, rwa mirindi yasimugwamo. Imana yaremye inyamibwa y'impeta, nibeho urugingo uyihinyura, yamara kwigira intayobera nikayambikira ku mugaragaro, ikayihoma yayo imbona yanyu ikarangurura ubwiza barora. Nanjye ndagiye inkumbuga idashyikirwa bahora biga nabo muzijari, yanogeye rubanda ku mubiri n'abatayigira baranyuze, yemwe ntibakirwanira kuyihogoza mu kuyiharuza imbonezamihigo. Umwami yayizaniye imbabazi akaba agishutse mwirasanira, amaze kugwiza imyato y'ingabo, ingoma zituma gituruka induga. Indamutsa ishoreye ikiriri cy'inka, impundu zivuga kuri vi, zivuga mu rubumba rw'inyambo, zivuga inyarurama rwa mwendo, zivuga i Masaka ya Mibirizi, barazumva b'inyarugenge, zishyira kera ntizasigaho. Umwami wacu ageze ku rwumba, impundu zongera kuhavugira. Ingoma yabonye ndi inyabinyambika ikamba, ntambagizwa igihugu ndi ingeri. Ndi rudasiba igitaramo igitondo gitangaje igihugu mu misango idusangiza twese. Rugururiye nyamisanganirwa n'impundu mpaka bigera umurari nkesha birori, bayitaka ibisigo ntibasiga ibisingizo, bati ni ibihogo bihogoza amasimba amasaha ibihumbi. Inka y'amahoro ishoka ishikamye ishijagirana isheja, ishimirwa kuba inyambo. Bayihaye umwanzi iramwirenza, bayihaye umwana iramwirerera, bayihaye irabira arabagirana. None itashye muri uyu muryango.